Babyeyi, mwaramutse. Ngiye kubasangiza ikiganiro cy'uburenganzira bw'abana. Mwana w'i Rwanda ku rugejo, bana bacu turabakunda, muri ab'i Rwanda nk'Abanyarwanda, mutembe itoto mugana ituze mu Rwagasabo, aha niho iwacu. Babyeyi mwe, uko muturera niko tuzakura, kandi umwana apfa mu iterura, icyo wabibye nicyo usarura. Inkunga itagoye cyane, tuhere ku nda tukibatwite, tubaririmbire n'ibisigo byinshi, tubasekere n'ibyo byiza cyane, bityo bizakora bafite ituze cyane nk'abadamu. Mu gihe wonsa jya ureba umwana unamusekere, ni byiza cyane, mu maso hawe haramukurura, bigatuma yumva neza cyane ko ari kumwe nawe nta cyamuhutaza. Mu minsi itagomba ifashabere, tubonse neza cyane rwose, amezi 6 ageze neza, tubategurire indyo yuzuye irimo ibiryo birinda indwara, ibyubaka umubiri n'ibidutera imbaraga dusanga bitunogeye twese, bityo abana bacu bakure neza, batandukane n'imirire mibi. Ese muzaceceka mugeze ryari? Mubwire abana bacu byose, amateka yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda, bityo bakure birinda icyateza ingaruka igihugu cyacu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda. Ndasubitse sinsoje, nsaba inkunga ababyeyi bacu gufata neza abana bacu, tubatoza imico myiza, dore ko ari bo Rwanda rw'ejo, duteganya ejo heza habo hazaza, bityo nabo bitazabagiraho ingaruka.